Yesu ashimwe inshuti z'umusaraba, Yesu ashimwe bavandimwe. Ubu ngiye kubagezaho ukuntu umuntu uwo ari we wese yakwifasha igihe afite ikibazo, igihe afite uburwayi, yakwifasha muri we, uko yakwisengera, uko yakibwira icyo kibazo, uko yabwira ubwo burwayi bukamwumvira, bukamuhunga. Ufata umwanya ugahumiriza, ukitekerezaho, wamara kwitekerezaho ugahumeka, ugasubiza umwuka hasi, ukongera ugatekerezaho ukavuga ngo wa kibazo we, ndagutegetse mu izina rya Yesu, mvira mu mubiri, mvira mu rugo, mvira mu rushako rwanjye, mvira muri famiye yanjye, mvira, mbese amagambo yose ukibwiye kirumva, gifite kukumva kikaguhunga, kikakuvira mu mubiri. Nimba ari uburwayi, fata akanya wishikagurika, wowe witekerezeho, wumve ko icyo ugiye kubwira gifite amatwi kirimo kikumva, ikikurimo kirawumva, kuko ikintu cyose Imana yagihaye ubwenge bwo kumva n'amatwi yo kumva. Ikintu cyose Imana yaremye gifite amatwi yo kugira gute kucyumva, kandi icyo kintu iyo kikurimo muri wowe ntabwo kiba cyaje gutyo gusa, hari ibiba byakizanye muri mubiri wawe kugira ngo biguteshe umutwe, kugira ngo bikumvishe yuko hari ibicitse, kugira ngo bikumvishe ko hari ibibaye, ugasanga umaganya akubanye menshi, ndapfuye. Iyo urimo uvuga gutyo uba urimo ugifasha, urimo ugiha imbaraga, urimo ukigaburira. Ariko iyo umaze kwiyumvamo ko ufite ubushobozi, utagombye kwirukanka ngo bagusengere bakurambikeho ibiganza, ufite ubushobozi ubwawe, fata umwanya. Numara gufata umwanya, jya ahiherereye wowe n'Imana yawe n'umutimanama wawe, usezerere icyo kintu, kibwire ngo nimba ari uburwayi, gifata ukibwire ngo ntabwo umubiri wanjye ari indiri y'imyuka mibi, ntabwo umubiri wanjye ari indiri y'ibidavuga Imana, ndakwirukanye. Ni ukuri Data yaravuze ngo umubiri wacu ni urusengero rw'umwuka wera. Yongera aravuga ngo icyo tuzahambiriza mu isi no mu ijuru kizaba gihambiriye. Data rero, iyo cya kintu umaze kugihambiriza, iyo cya kintu umaze kukirukana, Data amanukira hahandi kwizera kwawe kuri, kwa kwizera kwawe niko kugukiza, kwa kwizera kwawe niko kugenda kukakirandura, kwa kwizera kwawe niko kugenda kukakirukana, ikakirandurana n'imizi, kuko kwizera kwawe. Haleluya! Ufite ubushobozi. Data yaravuze ngo mbasigiye ubutware, ngo mbasigiye ubushobozi. Ntabwo ari njyewe ufite ubutware gusa, nawe ubutware urabufite. Umuntu wese afite ubutware bwo gutegeka ikibi cyose kikamuhunga. Ndakubwira uyu mugoroba ngo ikintu icyo ari cyo cyose kikuriho, ikintu icyo ari cyo cyose kikugenda, ufite ubushobozi ubwawe bwo kugitegeka kikaguhunga. Reka dusenge. Data, turagushimiye, turaguhimbaje, ugira neza, uri umukozi w'umuhanga. Ndagushimiye ko waturinze ukaturinda ndetse n'ubugingo. Ahacu ntihaba hakibukwa, ariko watubereye umwana. Utubera Imana saa sita, utubera Imana nijoro, utubera Imana turyamye tukabona burakeye tutazi uko byagenze. Ukaturindira mu gicucu cy'urupfu, aho benshi bahasigira ubuzima, ariko twebwe tukabona tubayeho, turagenda. Shimwa uhabwe icyubahiro. Wera wa Isiraheli, sengeye umuntu wese
wo muri iki gihugu, sengeye umuntu uri hanze y'igihugu, sengeye isi yose, wera wa Isiraheli, ndayisengeye kugira ngo udukize iki cyorezo. Ndasengeye umuntu wese ufite ibibazo, ndasengeye umuntu wese ufite uburwayi. Mana, ufite ubushobozi bwo kubirandura, ufite ubushobozi bwo kubibwira bikakumva. Data, wategeka byose bigahunga, warategetse n'inyanja irakumvira. Yesu, uburwayi si bwo bwananirwa kukumvira. Oh Yesu Kristo, ibyo bibazo si byo byananirwa kukumvira, wategetse byose byaduhunga. Yesu, ngwino utegeke, tegeka ibyadutsikamiye ubitesha agaciro biduhunge. Tegeka ibyatubujije amahoro, ufite agaciro ko kubitegeka bikaduhunga. Wera wa Isiraheli, turindira umubiri ndetse n'ubugingo, kuko muri wowe uduha dushinganishije ibyacu n'abacu. Data, uwo wafashe uramukomeza, kuko uri uwera. Nyemerera rero akanya ngaka, manukana imbaraga zibohora, manukana imbaraga zikiza. Amatwi yose aza gufungura kumva, nyemerera Data, ukuri bumusange ntube ari kumusiga. Ndabizi neza wageze kwa Lazaro, usiga Lazaro avuye mu gituro, kuko nzi neza cyane uko ubisanze si kubisiga. Iyo usanze byanutse usiga ubizuye. Data, wera wa Isiraheli, Imana igira neza. Aleleboeskide, nyemerera mwami w'amami, manuka utuneshereze. Aho wageze biramenyekana, wageze kwa Eliya biramenyekana, usiga umwana umuzuye. Ugeze ku Bisiraheli babuze uko bacika Farawo, usiga ubambukije inyanja ndetse icikamo kabiri, nta n'umuhanda wari urimo ari gushyiramo umuhanda. Ibyo byose ni imbaraga zawe, wera wa Isiraheli. Uko wakoze ibyo niko n'ibindi byose wabitegeka bikakumvira. Yesu, ngwino utegeke, tegeka papa, byose urabishoboye. Tegeka korona, urabishoboye kuba wayitegeka ikaduhunga mu kanya nk'ako guhumbya. Yesu, tegeka, warategetse n'inyanja irakumvira. Yesu, ngwino utegeke. Ugeze ikuzimu urafungura urahatigisa, barabimenya ko hageze udasanzwe. Ugeze kuri Daniel ari mu rwaba rw'intare, ufata intare uzihindura intare yo mu muryango wa Yuda, ubwo nawe wamanukiraga muri zo. Ahubwo aho kugira ngo zimwasamire zimurye, agirana nab'ibiganiro, arangije aranazihanurira ngo ejo nk'iki gihe ngo muzarya muhage. Ibyo byose twarabibonye. Wera wa Isiraheli rero, nyemerera akanya nk'aka, igihugu cyose, ibihugu byose birahangayitse, gira uko ubigenza kuko uri uwera. Sengeye abamama barushye, sengeye abasore barushye, sengeye abana barushye, sengeye abagabo barushye. Ni wowe karuhura, buri umwe wese umukozeho ikiganza cyawe gikiza, gihumanura mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze kuko uri uwera, urakoze kuko uri Imana, mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen. Shalom, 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 nshuti z'umusaraba.